Mbaramukije mu izina rya Yesu, bene data bakundwa, Imana ishimwe no muri ibi bihe izina ryayo rihabwa icyubahiro. Niby'igiciro nanone kongera kumva ijambo ry'Imana no kugira icyo twumva cy'ijwi rivuye ku Mana nk'ubwoko bwayo nk'abantu bayizera, kugira ngo no mu bihe bisa nk'ibi twongere guhagarara, kandi nta muntu n'umwe utsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi. Imana ibahe umugisha rero, tugiye gufatanya mu kanya. Ndaba ndimo kuvuga ijambo ry'Imana nshize ku mutima wanjye, ariko nagira ngo ntaragira icyo mvuga nguhe ikaze aho uri hose, kandi nkubwire ngo Imana igufitiye umugambi mwiza, ikwitayeho nubwo ibihe bihinduka, naho umuraba waza, naho amakuba n'ibyago byatera ari byinshi, Imana ntabwo iginanirwa. Reka ngusabe rero ufate umwanya mutoya, tubanze dusenge twiragize Imana, hanyuma tuganire. Data, mu izina ryera rya Yesu Kristo nguhaye icyubahiro, ndagushimiye kubw'uyu mwanya w'umugisha nanone uhoraho, mu izina rya Yesu uturemeye. Ngiye kuba mbumbura akanwa kanjye, ndakwinginze kugira ngo unyuzemo gushaka kwawe. Ijambo ry'ubuzima ryose, iry'ubwenge ryose, irikiza ryose, irihindura ryose, rifite imbaraga yo kubasha, Mwami Imana isumba amahanga, kuguhindurira amoko n'imiryango, urinyuze mu kanwa kanjye kubw'icyubahiro cyawe. Ndakwemereye uganze Nyiringabo Umucunguzi, kubera kuri Imana yacu kaburi Data, Imana itajya iduhana no mu bihe byose. Nanone ukomeze kugaragaza gukomera kwawe, icyubahiro cyawe kiboneke. Urakoze Mwuka Wera, mufashe ubana natwe, utajya utureka mu bihe byose bikomeye n'ibyo byoroheje. Na n'ubu urahari kandi witeguye kugira neza. Icyubahiro ni icyawe none n'iteka ryose, Nyiringabo Mana Yera, mu izina ryera rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Yesu aguha umugisha wowe wahisemo neza, ugahitamo kumva ijambo ry'Imana aka kanya. Nakubwira ngo ni iby'igiciro cyinshi, dutewe iteka mu by'ukuri no kugira ngo tuganire muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, tubashe kungurana muri Zaburi no mu bihimbano by'umwuka ndetse n'ibyanditswe byera. Mfite ijambo riri ku mutima wanjye, maze gutekereza neza no gusoma ijambo ry'Imana, nasanze nkwiriye kugira ngo tuganire uyu munsi. Imana yacu ni Imana yari iriho mbere y'ibihe byinshi n'abantu batarabaho. Kuremwa kw'isi niyo yabigizemo uruhare, niyo yayiremye iyishyiraho, no kuremwa kwanjye nawe niyo yabikoze. Rero kuba hariho impinduka zitandukanye, kuba hari ibintu tubona bitagenda neza, rimwe na rimwe n'ibigenda neza ariko bikamera nk'ibitunguranye, byose nagira ngo nkubwire ngo Imana niyo muremyi w'ibibaho byose, kandi ibizi iminsi n'ibihe uko bihinduka, uko bisimburana, nta na kimwe kiyisoba, irabizi kandi bizi neza. Icyo nshaka rero ngo tuganireho uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Imana ntinanirwa. Haleluya. Imana ntabwo inanirwa, Imana ntitsindwa, Imana ntihinduka, Imana ntabwo ijya igamburura ngo yivuguruze, ahubwo mu minsi yose, mu binyejana byose, mu babaho bose no mu bibaho byose, igendana n'umuntu yaremye, igaragaza kunesha n'icyubahiro cyayo. Kandi ni Imana idahindura imigambi yayo bitewe n'uko bwakeye cyangwa se n'uko umuntu runaka yabyumvise. Ni Imana umubyeyi, ni Imana umuremyi wawe, ni Imana umukiza n'umurengezi wawe. Imana iguhe umugisha. Natekereje neza nsoma Bibiliya, nsanga mu by'ukuri dufite abantu batubanjirije babyitegererezo by'abizera, babayeho bagakora ibintu bihambaye bikomeye cyane, ndetse ushobora kuvuga uti cyampa nkamera runaka wahise watambutse, ariko nabo baratsinzwe, barananiwe. Umuntu witwa Adamu na Eva, Imana yabahaye ingobyi ya Edeni irimo ibintu byose, yiteguye cyane, itabasaba ibihebuje bikabije. Ikintu yababwiye ni kimwe, yabwiye Adamu ngo nurya kuri iki giti cyo kumenya ikibi n'icyiza no gupfa uzapfa. Ni ukuvuga ngo inshingano Imana yari yahaye Adamu ikomeye yari ukwirinda kurya ku giti Imana yamubujije. Ibindi byose yarabimuzaniye, irabimwegereza, ndetse umufasha umukwiriye, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko umuntu agizwe n'intege nke,
urebye neza usanga Adamu yarananiwe afatanije n'umugore we Eva, byarangiye bavunnye itegeko ry'Imana, bakora iby'Imana yababujije, bituma baterwa n'amakuba, ariko nabyo ntibyatumye Imana ireka umuntu. Nyuma y'icyo gihe Imana kuko itananirwa yakomeje gukurikirana umugambi wayo. Igihe kiragera Nowa w'umukiranutsi wabayeho mu isi yanduye, akubaha Imana, akabaza inkuge wenyine, agakora icyo Imana yamubwiye. Nyuma y'uko umwuzuro umara guceceka ukazima, Nowa nawe yabaye umuntu, acika intege, akora ibyangwa n'Uwiteka. Uwo nawe yari umuntu aratambuka. Ntabwo byarekeye aho ngaho, ahubwo uko abantu bagiye basimburana. Umugabo witwa Dawidi, Imana ivuga ngo ameze nk'uko umutima wanjye ushaka, nawe yabayeho anezeza Imana guhera mu buto bwe. Ahora ari umuririmbyi, zaburi zihora zimuzamukamo, ahora akora iby'ubutware. Ariko igihe kimwe aza guhangwaho n'umwuka wo kurarikira, bituma yica n'umusirikare w'umukiranutsi kugira ngo abone umugore we aryamane nawe, kuko yari yamurarikiye mukawuriye. Ariko nabyo ntabwo byatumye Imana imureka, kubera ko Imana ntabwo ikiranirwa. Imana irarinda kandi karengera, kandi nta kintu na gito cyatuma ireka umugambi wayo, kubera ko umugambi w'Imana kugira ngo iwusohoze ntabwo bituruka ku mbaraga y'umwana w'umuntu, ahubwo bituruka kuri kamere yayo nk'Imana, ikayikora, ikayishyiraho, ikayisohoza kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Umugabo w'intwari witwa Mose, Imana yahamagariye gucungura Abisirayeli, yakiranukiye Imana areba iby'amaso abantu atareba. Bibiliya imbwira neza ngo abandi bose barayumvise ariko ntago bayibonye, ariko ngo Mose yabajije Imana amashira kinyuma, arayibwira ati mbere yuko tugendana urinde nyibwire, se nzabwira Abisirayeli yuko ngendana nane. Imana ngo imumenera ibanga rikomeye itayigeze ivugana n'abandi bose bamubanjirije, imwibwira amazina yayo. Arangije agira umujinya, akora ibitandukanye n'ubushake bw'Imana, ndetse bimera nk'aho Imana ishyize iherezo ku mugambi yari yaramuhaye wo gucyura ubwoko bw'Isirayeli akabujyana mu gihugu cy'i Kanani cy'amasezerano. Ariko nabyo ntabwo byabujije Abisirayeli kugenda. Nubwo urugendo rwa Mose rufite aho rwasubikiwe, Imana yarongeye ikomeza umugambi wayo, kuko ari Imana itananirwa, ni Imana irinda isezerano, ni Imana ikora ibikomeye. Iyo ishyize umuntu munsi y'ijuru, ntabwo ikorera ibikwiriye bihesha izina ryayo icyubahiro, kubera ko umuntu yabaye nk'uko ishaka, kubera ko yakoze ibihambaye cyane birushijeho. Iyo bikoze biba akarusho, ariko niyo umuntu yaba umunyantege nke, ibyo ntabwo bivuguruza kamere y'Imana, kubera ko Imana ni Data kandi ni So wujuje ibikenerwa byose, ndetse biruta ibyo umuntu yifuza ku mubyeyi. Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Mu by'ukuri mu mibereho isanzwe y'abantu hajya habaho kunanirwa, hajya habaho gutsindwa, hajya habaho gukora bakageraho bagarukiriza ubushobozi bwabo bukageraho bugera. Ariko Imana umuremyi w'ijuru n'isi ntabwo ijya inanirwa, n'inyamaboko iteka ihora ikora uko ibihe biha ibindi kugira ngo isohoze umugambi wayo. Haleluya, Imana ni ishimwe cyane. Kubera iyo mpamvu rero ntabwo ishobora kugirira neza, kubera ko hari ibiyifasha kugira neza. Oya, ntabwo ishobora gusohoza isezerano yasezeranije ubwoko bwayo, kubera yuko ibi hari byiza. No muri ibi bihe turimo biruhije, bigoye, by'ibi byorezo biteye ubwoba, aharaho bizashobora gusimburana, kimwe gisimbura ikindi, aharaho bizarangira bitinze. Ariko uko biri kose, ikintu nje kukubwira ngo Imana ntabwo ishobora kukureka. Uwiteka nyiri ngabo ntabwo azaguhana. Byatinda, byatebuka, byarushaho kuzana umuraba mwinshi bikivumbagatanya, byageza aho bigera bikabona ko ibyo byatangiriyeho bidakora neza, bigahindura strategy. Uko byamera kose, umubyeyi wawe, umuremyi wawe, Imana yawe, igitare cyawe n'uwo kwizerwa, nta mpamvu yo gucika intege, nta mpamvu yo kugamburura mu makuba, nta mpamvu yo gutuka Imana ngo wipfire. Ahubwo yari ibizi na mbere y'igihe, uko wayiramyaga bikigenda neza urushaho cyane, kuko Imana ni Imana idahindura imigambi yayo, kubera ko hari icyahindutse ku bana b'abantu. Haleluya, Imana ni ishimwe cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Umugabo witwa Yosuwa wasimbuye Mose mu bice 23 bya Yosuwa umurongo wa 14, haravuga ngo dore ubu ngiye kugenda nk'uko abandi bose bagenda, kandi muzi neza mu mitima yanyu yose no mu bugingo bwanyu bwose yuko nta kintu na kimwe cyabuze mu byiza byose Uwiteka Imana yanyu yabasezeranije.
byose byabasohoyeho, nta kintu na kimwe muri byose cyabuze. Twibukiranye ko aya masezerano Yosuwa yabibutsaga agaragaza icyubahiro cy'Imana no gukomera kwayo, agaragaza kwera kwayo no kurinda isezerano ryayo, ataraba uru rubyaro rwari rwayahawe, ahubwo yari yarahawe basekuruza babo. Imana irababwira ngo nzabakura mu gihugu cy'uburetwa, nzabaha Kanani, muzaba mu gihugu cy'amata n'ubuki, muzagubwa neza. Ibihe bigenda bisimburana mu buryo butandukanye. Bibiliya itwereka neza ko ngo Abisirayeli bakomeje kwimura Imana, bituma isezerano ryari bubasohoreho mu gihe gito rimara imyaka myinshi. Naho baviriye muri Egiputa bazerera mu butayu, bakajya babuzengurukamo basubira aho bari bavuye. Ibyo bihe bijya bibaho mu buzima bw'abana b'Imana, ariko nabyo ntabwo bihamya ko Imana yananiwe cyangwa idashoboye cyangwa itabasha gusohoza umugambi wayo. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo nta bihe bishobora guhindura umugambi w'Imana. Nta byorezo bishobora guhagarika gushaka k'Uwiteka Nyiringabo. Nta mibereho na mitoya ishobora guhindura imyumvire y'Imana ngo itume ibyo yagambiriye ibireka. Kuko Imana irera, irakwiriye, irashyitse, iruzuye, irishoboye, irifite, kandi ishobora byose. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Kandi ntabwo ari Imana wagiye gushakaho ubuhake cyangwa se ubugure, oya, ahubwo ni so wo mu ijuru utuye aho udatuye, habe ibigeragezo n'ibirushya, utuye ahirengeye hasumba ahandi, kandi waremeye byose kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Ndashaka ngo nkubwire ngo imibereho yose urimo ntabwo uri ikibyarirano, ntabwo waje nk'impanuka, ntabwo wahubutse ahantu ngo witura ahandi. Imana irabizi neza, igufite mu migambi yayo, izi ibyo yibwira. Naho imisozi yahinduka, naho yanyeganyega ikava mu mwanya wayo, umuririmbyi yararimbye aravuga ngo naho inzuzi zasomerana zikongera zikiyongera zikaba nyinshi cyane, Imana ni so, ni umubyeyi wawe, ni Imana ishobora byose, ni Imana idahinduka, ni Imana yuzuye gukiranuka, ni Imana yuzuye kwera, ni Imana yabayeho, ibanaho n'abatubanjirije mu binyejana byatambutse, kandi n'ubu iracyakora ibikomeye. Ni ikibazo cy'igihe gusa. Gitegereze wizeye, ntukiranirwe k'Uwiteka. Haleluya. Ntuhindurwe n'ibihe, ntutandukire ngo ureke mu maso h'Imana, ahubwo uyizere kuko ariyo kwizerwa. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Turasoma nanone ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Matayo, nawe yanditse ahamya ineza y'uwo mwami, ibice bitanu umurongo wa 48. Haleluya. Mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Imana irakiranuka, ntabwo ivuga yego ngo nibucya ivuge oya. Imana irakiranuka, ntabwo igambirira ibyiza ngo nibucya mu gitondo ibihinduriza n'ibibi. Imana irakiranuka, ntabwo yuzuyemo utubara twinshi muri yo ngo abe ariyo karite iyigize, mukanya iba yahindutse se nk'uku, ejo iba yakudisapointinze yabaye nk'uku nguku. Oya, ibihe bishobora guhinduka. Nawe nk'umwana w'umuntu ushobora guhinduka, ariko so wo mu ijuru, umuremyi wawe usumba byose na bose, ntabwo ajya ahinduka. Kandi ngo namwe mumere nk'uwo. Bwana Yesu asifiwe. No mu bihe nk'ibi biruhije, no muri iyi mibereho igoranye, no mu bihe by'ibyorezo, no mu bihe by'inkuru zitandukanye ziterabwoba, zaba ari ibihuha cyangwa ari ukuri, no mu bihe binyeganyeza imitima y'abantu, byaba mu bifatika bari bizereyemo n'ibitagaragarira amaso y'abantu, nagira ngo nkubwire ngo ntuhinduke, ugire kamere y'uwo data wo mu ijuru, ugire kamere y'uwo papa wawe udahinduka, kubera ko ari uwo kwizerwa, kubera ko adahinduka, kubera ko atananirwa. Nawe azakubera ibyiringiro, nawe azagushoboza, nawe azagukomeza, nawe azakurindira kubona isezerano yasezeranije abera, kandi azaguhisha mu bwihisho bwe naho ibihe byakomera bite. Kubera ko ijambo ry'Imana muri Timoteyo wa kabiri
rirambwira ngo urufatiro rw'Imana ruracyariho ngo kandi handitse haya magambo ngo Uwiteka zabi hanyuma ngo abizere ibyo ngibyo ngo bave mu bidatunganye. Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Paulo yandikira Timoteo ayo magambo yamwihanangirizaga amubwira ngo mwirinde amagambo y'amanjwe no kuvuga ibidafite umumaro ngo kubera ko ngo hari abantu bamaze kuba babi ngo bahome nayo ngo bagende bacurika ijambo ry'ubutumwa bwiza. Hari igihe ibihe bigera umuntu agashaka gusa nuko atekereza ibihe bimeze, kandi nyamara umuremyi w'ibihe ntabwo ahinduka, ntabwo ajya agira ikimuhindura. Imana yacu ko yari iri nikwiri kandi nikwizahora. Nta mpamvu rero yo kwihangishaho, nta mpamvu yo kwiremera ibicocero, nta mpamvu yo kwihindaganya ukuntu. Oya, ahubwo urindirwe mu Mwami Imana, urinde umwitero wawe n'umwambaro wawe w'agakiza uko byamera kose. Ibyo byose bizaberaho guhesha Imana icyubahiro. Ibi bihe byose nukomeza guhangama Imana Uwiteka nyiringabo amaso yawe, nukuri izakubera ibyiringiro kandi bizima bidakoze isoni. Haleluya. Paulo yigeze kuvuga amagambo akomeye amaze kurota inzozi Imana imubwira kujya kureba umuntu atemeraga mu mategeko yabo yuko akijijwe. Irangije iramubwira ngo njyewe ndashaka ngo ugende, nugerayo nzakwereka icyo uri bukore. Abaye akiri aho ngo abona iby'Imana yamurotesheje byose niko bimeze, kandi mu by'ukuri agezeyo abona wa muntu ukora umukiranutsi w'Imana nubwo amategeko y'icyo gihe atabyemeraga. Arandika aravuga ngo nukuri mbonye yuko mu mahanga yose abubaha Uwiteka nawe arabemera. Haleluya, Imana nihimbazwe. Nubwo hari uvuga usenga ugatinda kumva ijwi rigusubiza, ariko ni Imana ireba ibera hose icyarimwe, ishobora byose, itarahindutse kandi idahubuka. Imana gutinda no gukererwa kwayo kuzuza ubumana bwayo n'icyubahiro cyayo, kandi bigafasha abantu b'Imana yuko iyo nzira banyuzemo bayikuramo kumenya neza kamere y'Imana n'icyubahiro cyayo. Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Ntabwo rero ugomba kwifubarikira ibintu by'ibitangaza biraho kubera yuko birakaza Imana. Icyo gihe uba ugiye kuyifasha wowe yeretse ko ari inyantege nke. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Umuntu umwe witwa Yakobo, nyina witwa Rebeka, yigeze kumufasha gusohoza icyo yari yaravuzweho igihe yari ari mu nda ye. Ngo abana barakiranye, birangije ngo ijwi riramubwira ngo rero abo bana barwanira mu nda yawe, umukuru azaba umutware w'umutoya. Bimuhagarika umutima nk'umubyeyi. Birangije koko niko bya arangiye bibaye. Ariko ngo abonye bitinze gato aravuga ati ese unazanira yako nazanira isumu umuhigo akaza ya umutekeye neza aramuha umugisha, kandi numvise ijwi mu matwi yanjye nkitwita abana bombi bimpanga yuko gato ari uzaba umukuru, azaba umutware wa kuri gakuru. None rero ngomba kugira ukuntu mbigenza nka tekinikaho gatoya kugira ngo bikunde, nagira ngo nkubwire ngo ibyo ntabwo ari byo. Uri umwana w'Imana isumba byose, ikintu cyose ukora mu buzima bwawe ugikorere guhesha Imana icyubahiro. Yego wabishobora ukageragezaho, ariko ntabwo bihesheje Imana icyubahiro. Birakwiriye rero ko iminsi yawe yanditse yo kubaho kwawe uyibaha, utinya Imana, uyihindira umushitsi, uyubaha. Yemwe aho no mu bihe bisa naho idakwiriye kubaho bijya bibaho muri iyi si mbi y'imperuka, abantu bagasayisha ibintu bikamera nabi, bikagaragara ko nta kintu kigiteye isoni kiri munsi y'ijuru. Ariko siko bikwiriye abakiranutse. Imana ubwo idahinduka, nta nubwo nabizera bakwiriye guhindurwa n'ibihe. Ahubwo komera ushikame, nje kukubwira ngo Uwiteka ntabwo ananirwa. Ni Imana y'umugambi, kandi mu gutinda kw'Imana, mu migambi yayo, mu miteguro yayo, niko ibirimo gutunganya, niko ibirushaho kurimbisha, niko ibirushaho gukora ibikwiriye bihesheje icyubahiro. Haleluya, Imana yacu nihabwe icyubahiro. Nagira ngo dusome irindi jambo rigufiya ngana ku musozo usatiraho ndi busoreze. Turasoma mu ba Tesalonika ba mbere ibice bitanu murongo ni wa 24. Haravuga ngo ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Paulo yandikira aba Tesalonika yarababwiye ngo ibahamagara
niyo kwizerwa mubishyire mu mutima no mu ntekerezo no kubikora izabikora. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Nyamara kiriya gihe cy'intumwa zakoreyemo cyari igihe kiruhije cyo gutoterwa, cyari igihe kigoye ubutumwa bwiza butumvikanamo, keretse ugiriwe ubuntu n'umwami Imana umwuka wera akamusanga. Byari ibihe biruhije, ariko Pawulo nk'umuntu wari warabayeho agengwa na kamere ayoborwa n'amarangamutima ye, igihe kigeze akabona ineza y'umwami Imana yarabandikiye arababwira ngo ndababwira ukuri yuko Imana yabahamagaye ari yo kwizerwa. Nibyo mubona bidashoboka, nibyo mubona mutabonera inzira, nibyo mubona bisa naho bitabaho, ngo izabisohoza. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Ndakubwiza ukuri ntashidikanya yuko umugambi watumye Imana igushyira ku isi, naho izuba ryakwibirindura, naho ukwezi kutamurika, izawusohoza kuko irihagije, ifite amaboko akwiriye kugira ngo ikore ibyo igomba gukora, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Imana ntabwo inanirwa. Abantu bashobora kunanirwa, abantu bashobora gutsindwa, abantu bashobora guhinduka, ariko ubwo Uwiteka adahinduka, ubwo nta kijya kimunanira. Ukomere, ushikame, wiringire Uwiteka, wirinde imvange, we gushyiramo miranje za byose, oya, ahubwo ukomeze umutima wawe ku Uwiteka, wiringire Uwera wa Isirayeli. Ntago ajya akiranirwa, n'uwo kwizerwa, kandi iyo yagambiriye no gukora arakora. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Yesu nahabwe icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo Imana ntabwo inanirwa. Imana ntabwo ikiranirwa. Imana ntabwo yivuguruza. Imana ntabwo igira ikintu kigamburuza. Imana ntabwo bijya biyicanga ngo nibigera ku munota wa nyuma yivuguruze. Oya, ntabwo bibaho. Dusome gutegeka kwa kabiri 31, umurongo wa 10, umurongo wa 6 n'uwa 7, twumve iki jambo ry'Imana ritubwira. Mukomere, mushikame, ntimubatinye, ntimukuke imitima, kuko Uwiteka Imana yawe ubwayo izakujya imbere, ntizagusiga, ntizaguhana. Mose ahamagara Yosuwa amubwirira imbere y'Abisirayeli bose ati, komere ushikame, kuko uzajyana n'aba bantu mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sekuruza ko azabaha, nawe uzabibasha, kuko uzabibasha kandi uzakibahesha ho gakondo. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Iki gihe Mose yasaga n'ucyuye urugendo rwe, Imana yamubwiye ngo ahangaha, dore igihugu ngikiriya urakirebesha amaso, ariko inzira yawe irekereye ahangaha, ahubwo ntoranyiriza Yosuwa, umutegure, umutunganye, muhe akomeze urugendo. Muri make yari asa n'uvuye mu mujisho yari ahetsemo Abisirayeli awufashije Yosuwa. Yosuwa ngo afite ubwoba bwinshi, ntabwo yari azi aho Imana yahereye ivugana na Mose, yabonaga gusa nk'umuntu wari umurangaje imbere amugezaho amakuru umunsi ku munsi bitewe n'uko yavuganye n'Imana. Ariko Imana ibatumaho irababwira ngo ntimukuke umutima, mwe gutinya abaheti, mwe gutinya abahevi, mwe gutinya abayebusi, ngo kubera ko kiriya gihugu nubwo atari icyanyu bwite, ariko Imana yagihaye ba sogokuruza banyu ho gakondo. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Ntabwo bibasaba ibindi bintu bihambaye, ntabwo mbona ahantu Mose yababwiye ngo, ahubwo mwitraininge cyane, mwe kuryama ngo musinzire, murara amajoro, murimo kwiga ukuntu mushobora kumasha mukabasha kurasa intego mukabigenza neza. Oya, yarababwiye ngo mwiringire Uwiteka, nimutinye kandi mwe gukuka umutima, ngo kubera ko nta kabuza Imana izasohoza isezerano ryayo, ngo kandi izabaha igihugu yabasezeranije. Arongera ahamagara Yosuwa by'umwihariko aramubwira ngo ntutinye, ahubwo yobora aba bantu, kuko ariko Uwiteka avuze uzabajya imbere, ngo kandi uzabahesha icyo gihugu ho gakondo yabo. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane.
nagira ngo nkubwire ngo ibintu byose washoramo imbaraga bitarimo Imana ni ubusa n'umuyaga kubera ko ibintu birahinduka ariko ikintu cyose kiri mu bushake bw'Imana uko byamera kose uko byagenda kose Imana yo mu ijuru ibikorera kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro ntabwo rero Imana yakuremye ku isi kugira ngo ikujugunye ntabwo yagushyizeho kugira ngo gusa yirangiriza ku kantu ko kukuvana mu nda y'umubyeyi wawe wakubyaye ikugeza aho ikugereje nirangize gute oya ahubwo ni umubyeyi ugira imbabazi wuzuye ubwiza wuzuye ubuntu utananirwa ibihinyuza abantu ntabwo bimugeraho kuko we ni Imana ntabwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze ntabwo ari umuntu ngo abeshye ni Imana ishobora byose ntabwo igigira ikinanira haleluya Yesu nahimbazwe cyane nakubwira ngo urugendo rwawe urukoreze Uwiteka umwiringire uko byasa kose ibihe urimo byose wikomeze kuwiteka umunezererwe unezererwe Imana ugire amahoro yo mu mutima ugire ijambo ry'Imana rigwire mu mutima wawe kugira ngo umwami wawe mu gihe gikwiriye azasohoze umugambi we azashyira iherezo ku biruhije azashyira iherezo ku makuba n'ibyago azashyira iherezo kuri ibi byorezo azashyira iherezo kuri izi ntambara z'urudaca zo mu mitima abantu bavuga ati noneho ubuhari corona ya mbere yoroheje ubuhaji yindi kabije iteye ubwoba n'inkingo nazo ngo ziraza ariko ntizinaza cyangwa se bimeze gute na gute bizavugwa mu buryo butandukanye kuko hano ni ku isi ni mu byago ni mu ntambara ni mu makuba ni mu marira abantu barapfa umusubirizo abandi baragira ibyago bitandukanye ariko nakubwira ngo no muri ibyo byose Uwiteka ntabwo yahindutse nta na gahunda yo guhinduka afite aragukunda kandi akwitayeho ni umurengezi wawe ni igitare cyawe ahubwo kweta inkweta arizo butumwa bwiza ijambo ry'Imana rigwire mu mutima wawe uryibwire ku manywa na ninjoro uvuge ngo mfite umutsima utunga ubugingo bwanjye ariwe jambo ry'Imana rivuye muri Bibiliya yera ubahe mu buzima busabana n'Imana kubera ko Imana ntago bayicupora ntago bayipirata ntabwo bayesukoroka ahubwo iyo usabanye nayo nayo ikuha amahoro yayo ikaguha ubwiza bwayo ikakwiyereka mu minsi yo kubaho kwawe yose baho mu buzima bugirana ibihe n'Imana baho imibereho isenga baho imibereho isabana n'umwuka wera baho ubuzima bwihererana n'umwami Imana yawe naho ibitari ibyo iyo sukurushaho gushira niko irushaho kuzamukamo serwakira nyinshi niba udafite ihumure rituruka ku mwami wawe nagira ngo nkubwire ngo mu byukuri ibyawe byaba bikabije kuruhanya kubera ko bizahuha ari byinshi serwakira zakuroha imicanga n'imikungugu mu maso impagarara zizaza impuha zizaduka ibibazo bizahaguruka ushobora guteraganywa hirya no hino n'imibereho y'iyisi mu gihe udafite ibyiringiro mu mwami wawe ariko korera byose guhesha Imana icyubahiro baho zima busenga busabana n'Imana buhamagara Yesu yaragupfiriye Imana yamuguhaye ku buntu ngo akwitangire erega Imana ntago yatanga umwana wayo w'ikinege ngo imutangire ubusa gusa oya ahubwo igufiteho umugambi mwiza ifitanye nawe project ikomeye cyane yo kwihesha icyubahiro rero ntukangwe nibihe ntunyeganyezwe n'ibyo unyuramo ntuterwe ubwoba nuko bukeye uyu munsi ahubwo ugirire ibyiringiro mu Mana amahoro aganze mu mutima wawe seke no mu bihe bisa naho bidakwiriye gusetsa kubera ko amahoro Imana itanga ntago igerekaho umubabaro oya iyo usabana n'Imana ntago umera nk'abandi bose ifite ukuntu ikwihererana ikagutunga ikakuhirika kugirira neza kandi si ikijya kubikora iratsinda muri kamere yayo nk'Imana n'Imana y'imbaraga n'Imana y'ubutware n'Imana izirikana igihe kimwe ngo Eliya yarahunze ahunga inkuru y'umugore witwa Yezebeli yamutumyeho ko agiye kumwica akamugirira nabi ariko n'ahantu yari yagiye kwihisha ngo yiyahure Imana ngo yohereje ibikona biramugaburira Bwana Yesu asifiwe mu byukuri aho hantu nta restora zari zihari nta n'undi muntu wari uza ahantu yari yagiye kwihisha ariko Imana yamutumyeho inyoni ibikona iyo ubayeho mu buzima busabana n'Imana ukabaho mu mibereho imenyana n'Imana yawe bitatewe n'uko bwakeye bitatewe n'uko ufite ibihagije oya ahubwo ukabigira
kugira imibereho imana nayo irakuzigama no mu gihe gisa naho kidakwiriye gutabarwa haleluya Yesu nahimbazwe cyane nakubwira ngo uwiteka guhaza amahoro yo mu mutima ugirira ibyiringiro mu mana imana uyishyiremo kwizera kwawe kose uyiringire uko byasa kose biriya n'ubusa ni ibigufasha kugira ngo ubashe kurushaho kumenya icyubahiro no gukomera kw'imana ibi bihe byivumbagatanya bitya nibidufasha kugira ngo nibirangira ejo tuzagira ubuhamya tuvuge ngo imana yaraturinze no mu gihe abantu batasabanaga no mu gihe byasaga naho urukundo rutakibaho no mu gihe byasaga naho abantu batagiterana ngo bumve icy'imana ivugana nabo ariko imana yaradutunze imana yatubereye umurengeze imana yaratugaburiye imana yatubereye byose nagira ngo nkubwire ngo ibyo bihunyuramo nibyo kuremera umutima wawe ubuhamya bwo guhimbaza uwiteka nyiringabo imana ntinanirwa ntizigera inanirwa nta nubwo yiteguye kunanirwa kubera ko ari wowe ugezweho oya uko byamera kose satani nashaka rundanye ingabo nashaka koranye nashaka zane n'ubumene n'utumanyu ahondagura rundanye ni ikibazo cy'igihe gusa uwiteka imana nyiringabo araje yitamurure izina rye rihabwa icyubahiro haleluya Imana nishimwe cyane nakubwira ngo uwiteka kugirire neza kandi umwiringire akubere inshuti y'amagara ibintu bishobora guhinduka yemwe n'umuntu isura ye yahinduka igasakundi ariko umuremyi wawe ntabwo ahinduka uwiteka umubyeyi wacu urahera hirengeyeho mu ijuru nta kizigera kimunyeganyeza kubera ko muri kamere ye aruzuye arihagije ntacyo akenera mu isi ku buryo gishobora kubura hakagira ikimugabanukaho oya uko yari ari niko ari kandi niko zahora kandi byose abikorera kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro ntabwo rero yiteguye kugisangira n'abandi bose oya ahubwo arabikorera kugira ngo izina rye ryubahirwe mu mwana wayo Yesu Kristo haleluya imana iguhe umugisha ndagana ku musozo ndagushimira cyane kubwo umwanya wawe watanze kugira ngo tubashe kuganira aka kanya wagize neza Yesu aguhe umugisha ndagira ngo nanone ngusabe twubashye imana tuyishimire kubwo uyu mutsima w'ubugingo kubwo uyu mwanya w'umugisha data mu izina ryera rya Yesu Kristo nongeye kuguha icyubahiro ndagushimiye ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu ndagushimira ko kamere yawe idahindagurika ndagushimira ko urukundo rwawe rutagajuka ndagushimira ko ushaka kwawe kudahindurwa n'ibihe ndagushimira ko uri umuremyi wacu kandi nta na kimwe kijya kigutungura no muri ibi bihe by'ibyorezo uri Imana no mu bihe by'amakuba n'ibyago uri Imana no mu bihe byo kubura bacuri imana no mu gihe cyose witeka nyiringabo ntabwo ugihinduka kandi ubereyeho kutugirira neza uri imana itwitaho tugwiriza imbaraga mu gihe nk'iki nyiringabo mana zo kukuramya no kugushima uko bikwiriye ndakwinginze ngo uwo muntu uruhijwe n'amakuba n'ibyago umva utagifite imbaraga na nkeya yo mu mutima umuzahure kubwe imbabazi zawe mu izina rya Yesu ahabwe gutabarwa n'agakiza gaturukahure abarwayi bakize nyiringabo mana era mu izina rya Yesu w'i Nazareti igihe waduhaga umwana wawe ngo adupfire Gorogota ku musaraba wazirikanye ko indwara zizabaho kandi zibabaza wemera ko akubitwa inkoni zijyanye n'indwara tuzagira muri iyi si mbi y'umubabaro data ndakwinginze ngo umuntu urwaye ari abarwaye covid ari abarwaye indwara zitandukanye ukuboko kwawe gukomeye kubahagurutse kuri ibyo bisasiro mu izina rya Yesu kubakize kubahembure mana mu gihe gikwiriye baguhishimwe bagusi ingize kukuri imana ikora imirimo n'ibitangaza ndakwinginze ngo urengere ubwoko bwawe utabara igihugu mu gihe nk'iki tuzongere kubona ineza yawe iganje tuzongere kubona turi ahantu duhurira mu nzu yawe duhimbaza izina ryawe ry'icyubahiro kubera yuko uri imana itananirwa urakoze imana y'amasezerano isumba ibihugu n'amahanga uhire kandi uhe umugisha umuntu wese uzashobora gukurikirana iyi video akabasha kureba ijambo ryawe azafasha kwe nawe rimuhindure rimukure ku rwego rimugeze kurindi kubera ko ariko gushaka kwawe mwami w'abantu urakoze nguhaye icyubahiro papa ndagushimiye data none n'iteka ryose mu izina rya Yesu mwami wacu amen shalom shalom